Yaramubwiye cyane bikomeye. None se ubundi kuki mwahisemo kumuzana hano mu marimbi? Uyu mukobwa najyanye iwabo mu kabari yakoraga, biza kurangira ndayemo turaranye, njyanye mfite amafaranga 500, nkabutse ndamubura nawe ndayabura. Bivuze ngo ujya kwibwira inoti y'200,000? Ni 200 gutya, ntabwo nzi umubare, gusa nari nahasinze nabura amafaranga menshi ashoboka. None se ongera rero uhamagare wa muganga. Ese mwana, kuki muhemuka mwana? Oya. Niba umuntu yaraguhemukiye, kuki wumva we nawe wamuhemukira kuri uru rwego? Ndebera. Ngo niko bigenda tu, niko bigenda. Narakwegera niko cyemera, niko bigenda. Uretse kugira buriya bisaba kugira ngo duhamagare uwo muganga ni guhamagara gute umuganga wa? None Guhamagara uwo muganga uko bigenda kose, ariya mafaranga bakabishyura. Sha, muhamagare mwana, ndakwinginze. Ayo Muhamagare. mafaranga nayabona ute? Nyine muhamagare. Ayo mafaranga. Muhamagare mwana, sha, kuki murabahemu mwana? Ayo mafaranga. We hamagara uwo muganga tumuvugishe. Ayo mafaranga niyo ngomba kugira gute? Muhamagare. Araboneka ate? Muhamagare nyine. Mu izina ry'Imana, Kamimana, uri kumufata? Ndebera umwana wawe nguyu mwana. Shyiraho turebe. Hello. Halo. Bwa wiriwe? Yewe, amerewe. Meze neza. Ahubwo wowe umeze neza, wowe uri ngo tuvugana sasa hivi. Ni wa mujene wavuriye wa mukobwa. Ye, kuva umwe watwoherereje mu marimbi. Oh, Ubwo twabashije kumugeraho, imiryango ye yari ije kugira ngo tuze kubona ukuntu ayo Muga, mafaranga aza muga, kuboneka. Muga. Tangiye kudutera amabuye. Nitwa Babu, ndi toka toka pa ari kurya ibiti. Umva muga, muga, njyewe nitwa Babu, ndi ari kudutera amabuye. Muga, kari kuntera amabuye se. Ari no kurya ibyatsi. Ari kurya ibyatsi, ari kurya ibiti, ari no kuntera amabuye. None se muga, Yego. ubu uyu mukobwa arakira bigenze gute? Ni ukuvuga rero sasa hivi tangi Yego. amahera navuganye n'ako kana karayazi. Eh? Amahera navuganye n'ako kana yo gutanga ibihano karayazi, ayo kasigayemo. Yego, ndayazi muga. Amahera wasigayemo ni 181,000. Urayafite aho ngaho mpite mukiza. Ni ukuvuga ngo rero sasa hivi twebwe duhaniraho n'ibyo nakubwiraga. Yego. Nakubwiraga yuko tugomba guhanira, ariko nta kamera iriho. Oya, kamera iriho, turi no kumufotora. Kuki mwayishyizeho nigeze mbibategeka jyewe bityamikaka? Njyewe nitwa Babu, ndi umunyamakuru. Urumva, uyu ni umushuti wanjye twari twajyanye, ambwira ngo wamubwiye ngo ajye kureba ngo umukobwa ngo wamwibye ngo mu marimbi. Namwe mbaye igihano sha, namwe mbaye igihano mukora ibintu mutambiye. Oya, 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 oya. Hamagara ruhazi rwa wakuzimu icyenda kende isi irageraho namwe. Oya, oya. Njyewe nta byaha mfite, nta kintu nakoze. None abo bantu bose muri kumwe n'ab'iki sha mwabwana? Muga, ko none se ko twari tujyanye nawe? Okay, basi se basi kiza uno muntu gusa, ndakwinginze. Hanyuma rero ngo kintu mugiye gukurikizaho nyibabwire mwabwana. Ari kurya ibyatsi. Ari kurya ibyatsi. Wicireho gatatu. Umva, akajya ufata ibitabo. Inoti ya 5. Yego. Uyicireho gatatu. Numara kuyiciraho gatatu, uyishyire ku mufuka w'imbere ibumoso. Uyishyire ku mufuka w'imbere ibumoso. Yambaye ubusa, yambaye ubusa, yambaye ikariso. Hanyuma umva, uwo muhungu, uwo mupeti turi kuvugana, wowe banza unyumve. Ndakumva. Hanyuma fungura igipesi cyawe cy'ipataro wereke ibindi nkorera, hanyuma ahita akira. Yego, nagifunguye. Iki, uwo mukandara wukuremo. Yego. Ntago wambaye. Nawukuye, nta n'uwo nari mfite. Hanyuma ikozamo imbere, ifata iyo noti uyikozemo imbere ku gitsina cyawe. Yego. Wayikogezeho? Oya, kanze nyikozeho. Ikozeho vuba vuba. Vuga ngo nkubitira mikaka. Yego. Yabikoze muga. Hanyuma iyo noti wowe nta mabuye ari. Kamera, toka iwe. Ukagenda nyimukozeho. Yego, nayimukojeje. Ayimukojejeho. Eh. Ikivuga ngo ntuzongere. tubone isomo. Ntuzongere kwiba n'abandi bose ubone isomo. Uri kunyumva? Yego, nabivuze. Hanyuma ndashaka sendikare amafaranga yanjye, hanyuma yasigaye, hanyuma None se uyu arakira gute? Kuko uzaze tugusange n'igitambo. Tuguha n'uruhereko, utazongera guhura n'izindi ngaruka. None se muga, ubu uyu arahita akira, ahita ataha? Uwo nguwo iyo noti agiye kumukozaho. Yayimukojejeho. Nayishyire mu mufuka w'inyuma. Yego. Uwo mugabo nayishyire mu mufuka w'inyuma. Arahita akira. Yego. Yego, nayashyize mu mufuka. Yesu. Ngaho genda urebe imbere umanuka, arahita nawe agukurikira. Turebe imbere atwara. Reba imbere, nturebe inyuma. Uretse agambabarira zikaje. Ahubwo Wimukamera. hari no gusa. Wimukamera, ngwino waru. Cameraman, ngwino hano wakicucu. Ngwino tugende. We, tuvayo. Urabona umuntu arakiza kumuganga inyuma y'umugozi w'ibidayimoni. Cyangwa ngwino wakicenze. Kuraho kamera ahubwo tugende mwana.